Oh yes, reka nongera ngo ikaze abadukurikiranye kuri Nzera TV, muri kumwe na Nyashya Rwanda urwanya rwakazamura ibyishimo by'Abanyarwanda bagasika mu tundo za saa nimugoroba, saa matera gakeka cyangwa samba, ubundi wicare kuri Nzera 37 TV urebere byinshi byiza tuba twagutegura uyu mwaka. Dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito. Ndagusaba gukora subscribe nimba utari wayikora, ndetse nawe wayikoze ndakwinginga ngusaba cyane kujya usharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere mu mpande zigiye zitandukanye zisimaze iminsi. Ngusaba nkwinginga cyane kujya utwandikira muri comment kugira ngo turebe icyakunze ndetse n'icyakunyuze, tumenye ngo turongera iki kuri Nzera 37 TV cyangwa se turagabanya iki. Reka ntangire mpereza ikaze abantu badukurikiranye bari ku migabane igiye itandukanye, bari muri Amerika, Aziya, Uburayi, Afurika ndetse na Australia, n'abari mu bihugu by'ubuturanyi Uganda, Burundi, Congo, Kenya ndetse na Tanzania. Reka tubabwire ko muri abantu bakadasohoka kuri twebwe, kandi urukundo mukomeje kutugaragariza hano kuri Nzera 37 TV ni urukundo ni urukundo natwe tutamenya uburyo ki tugira ute tubivugamo. Umunsi wa none rero murabona umuntu kuri screen zanyu musanzwe mumuzi, ariko uyu munsi twifuje kuganira nawe noneho.